Nyakwigendera twagira umukiza bari bakunze kwita Bushombe abamwishe bamuteye icyuma mu mutima ku ruhande rw'abagize umuryango we bakavuga ko bababajwe bikomeye n'urupfu yishwemo dore ko ngo n'abagize uruhare mu kumwica atari we ngo bari bashaka kwicanga ahubwo bamwitiranyije n'uwo bari basanzwe bafitanye amakimbirane. Amazina n'Uwihirwe Immaculée akagari ni Gakarukombe umurenge ni wa Muhura umudugudu ni wa Kibungo. Amazina nyakwigendera yitwaga Twagira Umukiza uzwi ku kabyiniro ka Bushombe yishwe ku itariki enye z'ukwa gatanu bari bari ahantu barimo kunywa utujinyi n'ari abasore benshi birangira bikoze bagiye gutaha hakaba harimo umugabo wari ufite umugambi mubisha ariko ntago uwo mwana yari abizi kwako nta ntonganya yagiraga nta bintu by'urugomo yagiraga ubwo kuntu byaje kugenda byarangiye ngo mugabo hari uwo baye bafitanye ikibazo wamumenyeho inzoga birangiye agiye kuzana inkonde zo kumusasa ngo zimurwanirire bazizanye bazi yuko zije kumurwanirira birangira avuze ati kurwana si ngombwa ati ngenda ashaka kimbwa muyikuraho ubwo kwako abo bahungu batari bamuzi bese batera icyuma batera uwo babonye batera uwo umwana wacu Twagira Umukiza birangira agiye kwa muganga imuhura biranga agikiziguro biranga yaguye ikanombe. Ku ruhande rw'abaturanyi ndetse n'abagize umuryango wa nyakwigendera bavuga ko batigeze bishimira uburyo cy'ubuyobozi butigeze bubegera ngo bubahumurize nyuma y'ibi byago byari bimaze kubagwiririra. Yiyahuye yimanitse ubuyobozi burahurura ribi gahurura abadaso polisi birababaje kugira ngo twe turinda dushyingura nta nirondo ry'umwugari hahagaze. Icyifuzo numva njye mfite nuko mwabitangaza nabo batari baboneka bakaboneka bagashyikirizwa ubuyobozi. Ntabwo nigeze mbyishimira uretse shefu w'umudugudu niwe wabigiyemo na gitifu wari uhari yaramaze kuvugana n'umusaza amubwiye ati rero hamagara ribu ize noneho dushingura umuntu ngo nta nomero zabo mfite n'ubu zifite ngo zime undi ati se ko abayobozi mugira na kodi ntazo ufite ngo ariko ribu hari ikibazo mfitanye nayo ubwo umusaza aremeye araza shefu w'umudugudu arashyingura gitifu yari ahari haba no kutwihanganisha ngo avuge ati nimukomere aba bagizi ba nabi tuzabashakisha tuzagira gute n'abaturage barabizi hagira uvuga ko hari n'ijambo na rimwe yavuze hano. Ifuzo bya mbere nifuza nuko leta yankurikiranira abo bantu babikoze hariyo bane nyir'ubwito wagiye guheka abo bantu akaboneka bamaze gukora ishyano arongera abasubizayo kugeza ubu nayo ndamushaka n'abandi babikoranye ngo bari batanu umwe ni ufunze. Icyo mbona kitakozwe cyari gikwiye gukorwa twebwe uyu nyakwigendera wagiye na rise wabo twarahamagawe turabimenyeshwa ko bamuteye icyuma turagenda tujya ku kagari hakiri mu gitondo nabo bagize ba nabi batarageraho bajya dutanga ikirego ku kagari ku mukuru w'umudugudu waho turabimumenyesha ahamagara ku murenge abibwira komanda komanda we nawe nta ngufu urebye yabigizemo aramubwira ngo nafate amakuru mu baturage ngamenye abo bantu baba bakoze ibyo bintu ngo abashyire ku gapapuro ngo wari buze kubareba bigeraho umuntu bamugeze ikiziguro bamugejejeyo biranga bamujyana i Kigali kigaragize yagwayo ubwo tuba ngombwa ko batugarura umurambo tuza gushyingura ariko icyatubabaje cyane kurushaho nuko ubuyobozi butigeze bushyiramo ingufu ngo n'abo bantu mbere y'uko batsimbura bagenda babafatire hafi kandi kiri kutwakibagejeho hakiri kare twabibabwiye. Ikintu cyabaye ntago ari ubwa mbere abantu batwiciye abantu uwabaye uwa kabiri kugira ngo rero n'ikintu cyatubabaje bikaba bigeze ahangaha nuko nta buyobozi bwigeze butuba hafi ngo bunaduhumurize cyabona bikurikirane. Ndayisenga Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhura avuga ko bamwe mu bagize uruhare mu kwicanya kwigendera bamaze gutabwa muri yombi ndetse ngo n'abatarafatwa bakaba bakomeje gukurikiranwa bityo ngo aba baturage badakwiye kuvuga ko inzego z'ubuyobozi zabatereranye. Nkuko nabivugaga ubugenzacyaha burimo buragikurikira hari amakuru twahawe n'abari bafashwe kandi ubugenzacyaha uko burimo kuyakurikirana kuba uw'ibanze wateye icyuma yarafashwe n'abandi bagaragaramo aho ngaho bagenda babazwa abafitanye isano nabyo bagakurikiranwa abadafitanye isano nabyo ubugenzacyaha buba bwarebye igikwiye bukabikora. Rero ntabwo bavuga ko haba harabayeho kubatererana no kurebera kuko hari ibyakozwe
gufata bari aho ngaho bakadufasha guduha amakuru y'ibanze yanavuyemo ko uwateye icyuma mugenzi we agapfa agafatwa akaba ari mu bugenzacyaha numva ari ikintu cy'ibanze kandi nibyo umuryango watakaje umuntu turawihanganisha ariko nanone gukurikirana ko ubutabera butagomba kubuhabwa nibyo kandi dore y'ubutabera ibintu. Uyu nyakwigendera wayo wa gatatu wishwe n'abagizi ba nabi nk'uko bagize umuryango we babitangaza, naho umwe muri batanu bakekwaho mu kugira uruhare mu kumwica niwe umaze gutabwa muri yombi. Abagize umuryango we bagasaba ko n'abasigaye bakurikiranwa bagatabwa muri yombi, ndetse ngo byaba ngombwa bakanahabwa indishyi z'akababaro ku wabo wishwe urw'agashinyaguro. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Nkeka ko ari umukwe wacu waranamwishe, urumva umusaza wacu yapfuye nabi, nkamwe banyamakuru muturengere kuba ahantu haba ibintu by'inzangano n'umusaza ugeze mu zabukuru, bakarinda no kujya kumujugunya mu Kinombe. Ni ibintu bimbabaje, Imana yo mu ijuru izatabara. Umuntu wakekwaga ni umukwe we, nagiye kubona mbona inzego z'umutekano zije kumufata z'abapolisi. Ni umusaza wari ufite imyaka 79 y'amavuko witwaga Akimana Rafaire, ngo yaje kubura ku wa gatandatu w'icyumweru gishize, gusa umurambo we uza kugaragara kimwe mu birombe biri mu kagari ka Gisheshe ngo yamaze kwitaba Imana, aho aba baturage bakeka ko ashobora kuba yarishwe n'umukwe we witwa Manase, ngo dore ko bari basanzwe n'ubundi bafitanye amakimbirane. Ku wa gatandatu yagiye kunywa ahantu, noneho agiye kunywa ahantu muzehe dutegeza ko agaruka mu rugo, muzehe turamubura. Tumaje kumubura turashakisha hose musaza turamubura, ubwo aramakuru yaje gutangwa yuko babonye umurambo mu kirombe cy'amabuye ahantu hitwa mu mudugudu Nyakavomo. Ubwo tugiye kureba dusangana umusaza bamwishe bamutera mu kirombe cy'amabuye, ubwo niko guhuruza inzego za polisi hamwe na Libu. Yari umukwe w'uyu musaza yarashaki kugeza neza bahora batugendaho n'umwana wacu twaramubuze kugeza isape, nuko yambaza Imana yo mu ijuru. Ubwo nange nahise ntekereza ko umwana musaza wacu bamunize, nibwo byageze kumugura hafi saa 12 babaramamagaye hatrekada, ariko narabisengenda ndavuga nti cyamu musaza tukamubona ngo tukazana mushingura. Babaramamagaye ati umusaza tumubonye mu Kinombe, murimo yabara nanjye ubusaho nyahibuka neza, ati muri Kinombe cy'amabuye nimwo bamujugunye. Ndavuga ni se umusaza ko kwenda niba wenda umusaza yanywa n'inzoga akaba bamurenza hano bakamujyana igira mu yabara ya mu Kinombe. Urumva umusaza wacu yapfuye nabi. Umusaza yari yagendereye mugenzi we hano hepfo muri metero 200, ariko umurambo watoraguye muri kilometero hafi 2. Bikane ko yahohotewe aricwa bajya guhisha umurambo muri ibyo birombe by'amabuye. Ntabwo umusaza akoraga akazi nka ko mirumbi kugenda yazinze yiye mu kazi akagira impanuka nk'izo. Nibwo twe twasubiye hari akuye dutari rusheshe kwana no mu cyangwa mu mudu wa gatare. Nimugoroba saa 11:45 nibwo Mani Shimwe umuntu wacu ampamagaye ati wa musaza wacu turamubonye, umurambo tubonye mu kirombe aho bamunaze. Iyo ni umufasha wanjye, ni umugabo wanjye ndeka. Mbese kabutera ni uwo ngo wari utunze umukobwa wanjye imodoka yiciye agiye kumugemurira i Kigali. Niho byatangiriye, nta mahoro kuva icyo gihe. Araza aradududunganya agira ate, ariko reba umukuru aza kuburana hano aburana iki? Mwese ko mwashatse hari umukuru ujya kuburana kwa basebukwe. Uyu muryango ukomeza wifuza ko wahabwa ubutabera, ngo dore ko n'igihe cyose ngo bagendaga bagaragaza amakimbirane uyu Manase bikekwa ko ari we wahitanye uyu musaza, ngo iyo babigezaga mu nzego z'ibanze babizinzikaga ngo nibagire ikintu na kimwe babafashe. Njye nkeka ko ari umukwe wacu waranamwishe kuko aza akaburana amasambu, ngo ni amasambu y'umugore we, kandi ubona n'umwacu umwana wacu yaranapfuye. Umuntu w'umukwe utagitunze umwana wacu atanagihari, kandi ni imodoka yanamugonze bamuhaye amafaranga ya gisida, ariko akomeza akazengereza abasaza ntabubahe ati burya ndi kurega imitungo y'umugore wanjye. Ariko muri ibyo byose ikijyanye n'ubutabera twasabaga ko mwadufasha kugira ngo umusaza aba yabona ubutabera bukwiriye, kugira ngo ejo cyangwa se ejo bundi hatazagira umuntu uzira karengane nk'uko umusaza yarenganye. Bifuza ko abantu bose bakorera mu rurerwa
ubutabera ni cyane n'iki babafata bafatiwe babiri badutumize kunama barasimo babiri ku mugaragaro abandi bose bahita bacikiriye. Uyu kandi bivugwa ko no mu minsi yashize uyu Manase bivugwa ko ari we wahitanye nyakwigendera yaje kwirara munsi naza nyakwigendera akazitemagura yatemye sina bahangana mu nkiko bahanganye mu nkiko ntamutsinda ubwo rero tugiye kubona tubona muri iminsi y'urupfu rw'umuntu bagaragara. Nk'uko raporo igaragazwa n'ubuyobozi bw'akagari ka Gisheshe ivuga ko n'ubusanzwe uyu Manase yari asanzwe ahohotera uyu musaza inshuro zitandukanye ariho aba baturage basaba ubutabera kuba bwakurikirana uyu Manase akaba yaryozwa ngo ibyo yaba yarakoze. Ngende Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.